ikintu Ariko kimwe. Ubugome ni ishyano. Ubugome bwawe. Wishe nde? Ko ari mugome wishe so? Ntacyo. Njyewe wabonye nica, hari amaraso yigeze ngo muganga hari ikimenyetso kigaragara ko njye nishe? Urebe ukuntu urimo kwisararanga nk'ubugize ibyago, ngasanga hanti ibintu avuga koko nibyo, sibyo? Wintera ubwoba. Ne kugutera ubwoba. Nta ruhu ndwaye. Uzamenya uwo ndi we. Ntawe Ninsanga urwaye. ibyo uvuga. Nta ruhu ndwaye, nta pressure ndwaye, wintera ubwoba kandi singusuduje. Sawa, tuzaba tureba. Alright, twizere ko mumeze neza, bakunze b'inzira y'umusaraba. Rero ubu ngubu Vumilia akaba agiye gushaka uburyo yagurisha imbago, akaba agiye kureba uburyo yabona amafaranga yo kwita ku mwana we, kwita ku muryango muri famille. Ese utu dufaranga koko, aya mafaranga araza kubona yo mu mbago araza kumumarira iki? Araza kumumarira iki? Kubera ko ni amafaranga make, ni amafaranga araza kuba make. Simpamya neza cyangwa se sinemeza yuko amafaranga aba araza kumuha ari ikintu araza kumara ku byo bakeneye, kubera ko bakeneye ibintu byinshi cyane, bakeneye ibintu byinshi cyane, bakeneye indezo. Indezo ubundi yakagombye kuba ihwanye n'amafaranga agera byibuza mu bihumbi 500, 500 byibuze, 500, wenda nko mu mezi nk'atatu, mu mezi 3 wenda nk'ibihumbi nka 500. Ariko se ino mbago iraza kuvamo amafaranga angana gute? Iraza kuvamo amafaranga angana gute? Ariko ibi ngibi byose nibyo dushaka kureba, ibi ngibi byose nibyo dushaka kuza kwinjiramo, turebe, dusobanukirwe neza. Ese hano biraza kugenda gute? Ese ubundi araza kubona umukiriya w'iyi mbago cyangwa ntabwo ari buze kubona umukiriya w'ino mbago? Ibi ngibi byose nibyo dushaka kureba, kubera ko iriya mbago ya mukecuru cyangwa se ya mama we igaragara nk'aho ihenze, igaragara nk'aho ihenze, ariko ugiye kuyigurisha buvoro, ugiye kuyigurisha wihuta, ugiye kuyigurisha bitunguranye nka kuriya, bashobora kuguherezamo amafaranga makeya. Iriya mbago rero niyo uriya Hanta yari yaramuguriye umukecuru nka nyirabukwe mwiza, wamubyariye umwana mwiza, yamubyariye umugore mwiza nk'uriya. Yari yarayimwituye rero, nizo yari yaramuguriye, izo yari yaramwituye, ariko agiye kuba yazigurisha. Mwumve ko ni ibintu bibabaje bigezeho umukecuru ni ukuri yikura imbago akavuga ati: "Akira mwana wanjye, genda ujye kugurisha ariko tubone amafaranga." Vumilia ati: "Nawe rwose have iyo mbago." Ngira ngo bino ntabwo tubuze kubitinda, ariko se reka twibaze: uyu mwana biraza kugenda gute? Biraza kurangira gute? Ese Vumilia araza gucuruza iyi mbago koko abone n'umukiriya? Ibi bintu uko bibabaje, ibi bintu uko bigoye, ni ikibazo, ni ikibazo kabisa. Dukeneye kwibaza rero, dukeneye kumenya: ese ibi byose biraza kurangira gute? Biraza kurangirira hehe? Biraza kurangirira hehe? Biraza kurangira hehe? Ending yabyo ni iyihe? Ha? Ni iyihe? Ni iyihe? Kubera ko birababaje, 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 birababaje kabisa. Nubwo Vumilia arimo aravuga ati: "Njyewe ntayo ntwara, ntayo ntwara," kubera ko iyo mbago nta mafaranga yavamo yatuma ubuzima bw'umwana bukomeza, ubuzima bwacu bukomeza muri rusange. Ati: "Iyo mbago rwose iraciriritse." Wenda ntabwo iciriritse ku bw'agaciro kayo, ariko ugiye kuyigurisha baguhereza amafaranga makeya ugereranyije n'ayo iba yaraguzwe, kandi ni muganga uyitanga. Iriya mbago ni muganga uyitanze, ni wowe wayimuhaye, ariko ntago arimo arabyumva uburyo yayigurisha, byamucanze, byamucanze. Mama Hanta abonye Isabeli yita kuri Hanta, aravuga ati: "Mbega umukazana!" Ati: "Uyu nguyu niwe mukazana, naho abandi barabeshya." Ibi bintu ariko mwabibonye? Sinzi niba mwabibonye. Mbega Isabeli, mbega Isabeli! Isabeli cyaza ararenze, ararenze, ararenze kabisa, ararenze. Ni master plan w'ibibi, ni master plan w'ibibi byose. Mwabonye uburyo aba yaplanninze ibintu, mwabonye uburyo ibintu aba yabishyize ku murongo, kandi ibintu bibi, ibintu bibi bya rutura. Amufasha agiye kumwica, Imana ikinze akaboko, nubwo wenda tutazi niba yapfuye cyangwa se atapfuye, ariko amufasha agiye kumwica, Imana ikinga akaboko, ikorera muri mama Hanta, ahita ahagera, ahagera hakiri kare, ahagera amazi atararenga inkombe. Ariko ubundi yari kuba yamwishe, yari kuba yamwivuganye, byari kuba byarangiye. Nuko mama Hanta. Habaye akagera hakiri kare, akagera hakiri kare amazi atararenga umwombe. Undi nawe ati: "Umukazana," ati: "Mbabarira, naragukoshereje, nakoze ibibi, nakwise umuntu mubi iki." Arapfukama. Undi ati: "Reka, reka, reka, reka." Ariko yega, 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 cyokoza Isabella mu bantu bategura arimo, mu bantu bategura ibintu bibi arimo kabisa, arimo, arimo, arimo. Ubona ngo umukecuru ngo arasaba imbabazi, kandi asaba imbabazi ku busa, ahubwo yari agiye kumwica, yari agiye kumunangura. Ese amaherezo araza kugera hehe? Amaherezo araza kuba ayahe, ko Isabella we yifuza kwica, yifuza kwica, yifuza kwica uyu nguyu Vumiriya, ko Isabella yifuza kwica uyu nguyu Hanta? Biraza kurangira gute? Amaherezo yayo ni ayahe? Amaherezo ni ayahe, ko ibintu biteye ubwoba? Ibintu biteye ubwoba kabisa. So dukeneye kureba rero biraza kurangira gute, amaherezo araza kuba yahe, ko uyu nguyu Isabella akomeje kugenda ahusha Hanta, akomeza agenda amuhushahusha, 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 ariko n'ubundi byose ni hahandi, n'ubundi nawe afite ibibazo birenze imitekerereze, afite ibibazo birenze kwemera. Sinzi, n'ubundi niyo bamureka akamwica, n'ubundi nta kintu cyagabanuka ku bibazo afite. Afite ibibazo nk'igihumbi, kandi afite ibibazo biremereye cyane, afite ibibazo bikomeye, bikomeye, bikomeye. Sinzi rero n'ubundi yishe Hanta niba byagabanya ibibazo afite, sinzi niba byagabanya ibibazo afite. Biragoye, biragoye. So ukeneye kureba rero hano biraza kugenda gute, biraza kurangira gute. Twibutsa rero gukora subscribe, kubera ko iyo ukoze subscribe, buri filime igiyeho, buri episode yose igiyeho, ubasha kuyikurikirana utiriwe ujya kwandika, utiriwe ujya gusearchinga ngo uvuga ngo wandika ngo episode runaka, ngo wandika iki, ibintu nk'ibyo ngibyo. Reka, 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 iyo wayikoze biba byoroshye cyane, birakorohera. Wowe icyo ukora ni ugukanda ku ka notification. Ako ka notification iyo gakozeho bahita bayikwereka yose iri full iteguye, ubundi ugahita ukurikirana, ugahita wirebera, twese tukaryoherwa, twese tukaza kuba tumeze neza. Ikindi, niba uzi ko utarasharinga inshuti n'abavandimwe, nyabuna, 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 sharinga inshuti n'abavandimwe, nabo baza birebere, baze bakurikirane ino filime nziza ya My Daughter tuba turimo turagenda dukurikirana umunsi ku munsi, isegonda ku isegonda. So nanone rero uyu nguyu biragaragara yuko yasaze. Michelle yasaze, Michelle yasaze, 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 yasizoye, avuga ati: "Njyewe ninabana nawe ndakwica, cyangwa nicamo umuntu umwe muri mwebwe, Isabelle cyangwa wowe, kubera ko muri mwebwe harimo umuntu udashaka yuko mbana nawe, ashobora kuba ari wowe cyangwa se ari Isabelle." We rero aragira ati: "Ndashaka mbane nawe, ibya Isabelle ntabwo bindeba, ibyo kumenya yuko mwite cyangwa ntatwite, cyangwa ntwite umwana wawe cyangwa ntamutwite, ntabwo bimureba. Icyo nshaka ni ukubana nawe umunsi ku munsi, isegonda ku isegonda, umunota ku munota, mureba mu maso nanjye ndeba mu maso, mbyuka mu gitondo nkubona, nk'icyayi turi kumwe twicaranye, n'ibyo kurya byose mu gitondo, saa sita na nijoro." Uyu nguyu niko arimo aravuga Michelle. Michelle yasaze, yasaze, yasaze. Mbega ako Muranga yikururiye! Muranga yikururiye akantu karenze imitekerereze yiwe. Sinzi ibi bintu niba yaratekerezaga yuko byazaba, ariko nyine nawe ameze nk'umuntu ufata imyanzuro ihubutse. Ngaho ngo tugiye kubana, ngo ngwino mu muryango, ngo ngaho ngo mpise mbihindura, ngo ariko ngo uzajye uza ngo mu bundi buryo. Ubuse hano aba ashatse kugaragaza iki? Aba ashaka kwerekana iki? Ikigaragara cyo muri iyi filime abantu bose byabacanze, abantu bose byabacanze guhera hasi hejuru. Yaba ari Isabelle byamucanze, ari we nyiri guteza ibibazo, yaba ari uyu nguyu Vumiriya byamucanze, yabuze umugabo we, bamwirukanye, yagiye asuye mu cyaro, yabuze n'indezo, yaba ari Nkuranga nawe afite ibibazo, Michelle amumereye nabi, yenda kumuhitana, yenda kumwica, yaba ari Michelle nawe arashaka umugabo wamuteye inda babane, yitegure kuba azarera umwana wiwe, yaba ari mama Hanta nawe yabuze Hanta, yanabuze na muzehe. Ni ibibazo, ni ibibazo. Yaba ari Isabella nawe dosiye irimo iragenda ikura, ibibazo biri kugenda byiyongera, yongeye abonye. Umukeba mu rugo rwe, mu gipangu cye, noneho ugiye kubana nawe, bakazajya banabana, banasangira umunsi ku munsi, banararana, ubanza noneho no ku gitanda kimwe. Nta muntu udafite ibibazo. Umukecuru Ariko umugome ni ishyano. Ubugome bwawe. Wishe nde? Ko ari umugome wishe so? Ntacyo. Njyewe wabonye nica, hari amaraso yigeze ngo muganga hari ikimenyetso kigaragara ko Urebe nishe. urebe ukuntu urimo kwisararanga nk'ubugize ibyago, ngasanga hanti ibintu avuga koko nibyo, sibyo? Wintera ubwoba. Ne kugutera ubwoba. Nta ruho ndwaye. Uzamenya uwo ndi we. Ntawe ninsanga urwaye. Ibyo uvuga. Nta ruho ndwaye, nta pressure ndwaye, wintera ubwoba kandi singusuduje. Sawa, tuzaba tureba. Alright. Ubu ngubu rero Vumilia akaba afashe umwanzuro, akaba afashe icyemezo cyo gusubiza umwana kwa Nkuranga kugira ngo bamwiteho, kugira ngo bamurere, kubera ko we byamunaniye. Umutwe washyushye, byamurenze, arimo aravuga: "Si ubu koko biraza kugenda gute? Biraza kumera gute? Umwana wanjye se nemere yicwe n'inzara? Aho kugira ngo yicwe n'inzara, namujyana kwa Nkuranga, nkamenya yuko byibuza ari ahantu hafite umutekano, ari ahantu atabura icyo kurya, ari ahantu yagira ubuzima bwiza." Ni nyuma yaho rero uyu nguyu Vumilia amajije kwiheba, nyuma yaho Hanta amajije gukubitwa, ndetse bikaza kumuviramo no kujya muri koma. Ubu ngubu biza kugaragara yuko Vumilia nta kirengera afite, nta epfo na ruguru afite. Ubuzima bwe buri mu kaga, ubuzima bwe buri mu kangaratete, ameze nabi, ameze nabi. Aratabaza, aratabaza, arimo araka ubufasha ngo byibuza abone umuntu umuha ibyo kurya kugira ngo byibuza ubuzima bwe bubashe kuba bwakomeza, kubera ko ubu ngubu buri mu kangaratete, ameze nabi, ameze nabi. Ese araza kujyana umwana kwa Nkuranga cyangwa se ntabwo ari buze kujyana umwana? Kubera ko iki ni ikibazo gikomeye cyane. Ese ajyanye umwana kwa Nkuranga bamwemera cyangwa se ntabwo bamwemera? Ariko nanjye ahangaha reka nisekere, cyangwa se nanjye nsetse imbavu. Ese ubwo muri kumva koko Nkuranga yabyanga? Nkuranga ntabwo yabyanga habe na gatoya, cyangwa se Isabella ntabwo yabyanga. Batavuga ati: "Ntureba, ntureba, ntureba, amaraso yacu aradukurikirana? Ntureba yuko bamwanze? Ntureba yuko nabo barimo barishinja icyaha?" Isabella n'ubundi yatabona ahantu avugira, yatabona uruvugiro, yahita yishima cyane, akahita avuga ati: "Umwana wanjye, umwana wanjye." Nubwo Isabella nawe muri iyi minsi atameze neza, arimo aragenda akurikiranwa na Michel, bagiye kuba abanzi bakomeye, bakomeye, bakomeye. Ariko Michel cyaza ararenze, Michel ararenze, ararenze, afite, sinzi, ni umugambanyi. Noneho ubu ngubu nibwo noneho twabibona yuko ari umugambanyi, nibwo twabona ko ari umugambanyi, kubera ko kata zose yagendaga akina, ibintu byose yagendaga akina, yagendaga ashyira uyu nguyu Isabelle mu kangaratete. Michel deal zose yagendaga akina, yabaga arimo arabara uno Michel, yabaga arimo arabara uno Isabelle, yabaga arimo aragenda amushyira mu kangaratete, ariko Isabelle we atabizi, akayoberwa ibyo ari byo, akayoberwa impamvu Michel ahora amugaruka imbere kandi abona atari umuntu wo kwizerwa, abona atari umuntu wo kwiringirwa. Bikamucanga, bikamucanga, akavuga: "Si ubu koko uyu muntu bimeze bite? Bimeze bite? Bizarangira gute?" Ariko hano byaje kurangira, cyangwa se byaje kugaragara yuko umuntu bita Michel ari umugambanyi, noneho original, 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 noneho utanabasha no kuba yashidikanywaho, utabasha kuba yanashidikanywaho kabisa. So tukaba turi kwivugira rero kuri uyu nguyu Vumilia. Vumilia byamucanze, byamucanze, byamucanze. Noneho we arimo aravuga ati: "Mana, mana, mana, amarira ni menshi, amarira ni menshi, amarira ni menshi." Ariko Vumilia yarababaje, Vumilia yarababaje pe. Guhera kera kugeza ubu ngubu, igihe atarira aba ari nk'umunsi umwe. Kuba yaravuye mu cyaro akajya hariya i Kigali, ahantu hari amazi, ahantu hari umuriro, hari inzu isa neza, kuri we ni nk'umunsi umwe, kubera ko ibyo yanyuzemo, ubuzima yabayemo nibwo bwamuriye cyane kurusha ubuzima bwiza yabayemo. Ubuzima bwiza yabayemo, ugereranyije, comparinze, ugereranyije n'iminsi, twavuga ko ari nk'umunsi umwe, twavuga ko ari nk'umunsi umwe kabisa. Ni igihe gito, ni igihe gito cyane. So ndi kumva rero uyu nguyu Michel ameze. Nako uyu nguyu Vumilia ameze nabi, ameze nabi, akeneye umuntu umutabara, akeneye umuntu umutabara kabisa. Ari kumwe na mama we, nubwo mama we nawe yaramwishe, mama we nawe yaramwishe, aramubwira ati: "Genda ujye kugurisha iyo mbago kugira ngo tubone amafaranga." Ibyo ngibyo nabyo turaza kubigarukaho, ariko uno Vumilia ntabwo ameze neza pe, ntabwo ameze neza, ntabwo ameze neza, byamucyanze. Noneho agize kuba adafite umugabo we, icyo ni icya mbere kimuhangayikishije, kimubabaje. Icya kabiri, agize no kuba abeshywe, baramubeshye ngo umugabo we yaragiye, ngo yagiye ngo hanze, ngo yagiye ngo gushakana n'umuzungu. Ibyo ngibyo byose ni ibinyoma cyangwa se ni ukubeshya kuri kugaragara kuri uyu nguyu Michel, kugira ngo Vumilia atazaza kwa Nkuranga akamenya amabanga ya Michel, akamenya deal zose yagendaga akina, yuko zabaga zibogamiye ku nyungu ze, zabaga ziri ku nyungu ze gusa, nta wundi muntu arimo aratekereza, nta wundi muntu aratekereza. Kugeza na n'ubu ngubu ntabwo twigeze tumenya neza ubundi se Michel yabaga hehe, yabanaga nande, yabaga ari kumwe nande, kubera ikibi byose bibaye? Ibi ni ibintu wakwibaza, ni ibintu wakwibaza cyane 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 kabisa. Michel arababaje, Michel arababaje. So mwandike muri comment rero mutubwire: ese uri wowe wakemera kujyana umwana kwa Nkuranga, cyangwa se ntabwo wakwemera kujyana umwana kwa Nkuranga? Ubuzima bwagucanze, ugeze ahantu ibibazo biri kukokama, ibibazo byagufashe, nta hantu ho kubicikira, byakuzengurutse, umeze kuriya, wabaye nka Vumilia, wabigenza gute? Afite umwana ariko nta cyo kurya, afite umwana nta mashereka. Arabizi amashereka uyabona iyo umubyeyi yariye, iyo umubyeyi yanyweye, yariye ibintu by'intungamubiri, yagize gute. Ariko reba, basubiye mu cyaro, basubiye ahantu habi hariya ameze kuriya. Noneho mama we, noneho nawe yasaze, mama we yasaze, yamubwiye ati: "Tuza, genda gakeya, ikibazo tugomba kugishakira igisubizo twebwe ubwacu, tugomba kwishakamo igisubizo. Nta n'impamvu yo guhurura, nta n'impamvu y'uko abantu batumenyera bamenya ibyacu, twebwe ubwacu tugomba kwishakamo igisubizo kandi birakunda." So muri kubona ko rero uyu mubyeyi afite ibitekerezo kabisa, ameze nk'umuntu w'umusirikare, ameze nk'umuntu wabaye mu gisirikare. Ubanza nta kintu na kimwe kijya kimukanga, kuri we nta kibazo kibaho, ahubwo ahita ashaka igisubizo. Rero no mu buzima ni gutya twakagombye tubigenza: mu gihe uhuye n'ikibazo, uhita ushaka igisubizo vuba vuba, ushaka igisubizo aho kugira ngo uheranwe n'icyo kibazo, uheranwe n'agahinda katewe n'ikibazo. Ahubwo wowe shaka igisubizo cyacyo. Biraza kugenda gute? Biraza kumera gute? Ah? So hano rero biba bigomba kutubera isomo, kubera ko muri kubona ko uyu mukecuru, uyu mumeri, uno mumama ni intwari, ni intwari kabisa. Ni umuntu urimo urashaka ibisubizo mu bibazo byose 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 yahura nabyo. Aba agomba kumenya uburyo abyitwaramo, aba agomba kumenya uburyo asohoka muri ibibazo. So muri kumva rero ni umuntu w'intwari, tuba tugomba kumwigira. Ikindi, mukore subscribe, inshuti muvandimwe. Niba uzi ko utakoze subscribe, yikore. Aka ngaka niko kanya kugira ngo uzajye ureba neza, uzajye ukurikirana akantu ku kandi, kubera ko iyo wayikoze icyo ubona ni notification, ubona notification yonyine ukahita uyikoraho. Iyo uyikozeho uhita ubona iyi filime nziza ya My Daughter tuba turimo turaganira, tugenda tureba ese umwana azaba uwande. Noneho ikintu gisekeje ni ukuntu bose batangiye kwikuraho umwana, bose batangiye kwikuraho umwana, yaba ari Nkoranga na Isabella bikuyeho umwana, bamusubije Vumilia, yaba ari Vumilia nawe birangiye amwikuyeho, amusubije inde? Amusubije Nkuranga ndetse na Isabelle. Ese biraza kurangira gute? Ninde uraza kumutsindira? Ninde uraza kumujyana? None bose ko batangiye kumwikuraho? Ko batangiye kumwikuraho, biraza kugenda gute? Biraza kurangira gute? Kumva ko ni ikibazo, ni ikibazo kabisa, ni ikibazo giteye ubwoba kuba umwana noneho abuze umuntu umufata. Wasanga noneho wasanga kandi bamwihereye Michel yamufata. Reka rero Michel azamwiyakirire, azamufate, kubera ko n'ubundi niwe ugiye kubyarira Nkuranga. Iba igiye kubyarira nkuranga. So hari abantu rero bagerageje gusubiza, kandi nanone natwe twabahaye ama award. Abantu kabisa bagiye batsinda, natwe twagiye tubahereza uduhembo dushimishije. Abantu twabajije ati: "Se muri kubona iyi filime isa n'iyandi?" Baradusubije, batubwiye ibintu byiza, batubwiye umuntu nyirayo, batubwiye isa nayo, batubwiye yuko isa n'iki n'iki, batubwiye ko isa n'inzira y'umusaraba. Ikintu Ariko kimwe. Ubugome ni ishyano. Ubugome bwawe. Wishe nde? Ko ari mugome wishe so? Ntacyo. Njyewe wabonye nica, hari amaraso yigeze ngo muganga hari ikimenyetso kigaragara ko nyigisha. Urebe ukuntu urimo kwisararanga nk'ubugize ibyago, ngasanga hanti ibintu avuga koko nibyo, sibyo? Wintera ubwoba. Ne kugutera ubwoba. Nta ruho ndwaye. Uzamenya uwo ndi we. Ntawe ninsanga urwaye. Ibyo uvuga. Nta ruho ndwaye, nta pressure ndwaye, wintera ubwoba kandi singusuduje. Sawa, tuzaba tureba. Alright, inkuru nziza kandi inkuru y'incamugongo ni uko uyu nguyu Hunter yongeye kubyuka cyangwa se abaye apfuye. Ngira ngo ibi ngibi byose ni ibintu tugiye kureba, ibintu byose ni ibintu tugiye kugarukaho, twinjiremo turebe ese Hunter bigenze gute, ese Hunter biraza kurangira gute, Hunter araza gupfa cyangwa se ntabwo ari buze gupfa. Ibi byose nibyo tugiye kureba. Ese biraza kugenda gute, biraza kugenda gute? Umurozi, umwicanyi, uwo nguwo rero nta wundi ni Isabelle. Isabelle ni mubi cyane, Isabelle ni mubi cyane kabisa. Ngira ngo mwabibonye ibyo yakoze, mwabibonye kabisa, ngira ngo murimo murabibona. Ese biraza kugenda gute? Hunter ubuzima bwe burarangiye neza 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 cyangwa ntago burangiye? Icyo ni ikibazo twibaza, dushaka kureba muri ino episode. Ese birarangira gute, biraza kumera gute? Ni ikibazo kabisa, ni ikibazo kubera ko aramutse apfuye ibintu byahinduka ibindi bindi, ibintu byahinduka ibindi bindi kabisa. Ibintu byaba, sinzi uburyo byakwitwa, sinzi uburyo byakwita, gusa hano biteye ubwoba, biteye ubwoba, biteye ubwoba kabisa. Ni ibintu byo kwitondera, ni ibintu byo kwitondera kubera ko Hunter niba adapfuye arazutse. So rero ikintu nshaka yuko mumbwira cyangwa se nshaka yuko munkorera, nimwandika muri comment mumbwire: ese iyo umuntu ari muri koma agashidukira hejuru akatongera akaryama agasinzira, biba bigenze gute? Aba apfuye cyangwa ntabwo aba apfuye? Nimwandike muri comment mumbwire: iyo umuntu ashidukiye mu birere hejuru ahantu nka hariya kure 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 kure, akongera agahita abyuka ari muri koma, biba bigenze gute? Aba apfuye cyangwa ntabwo aba apfuye? Ndashaka yuko mwandika muri comment mukambwira. Njye ntabwo mbizi, njye ntabwo mbizi, ntabwo mbizi kabisa. Nimwandike muri comment mumbwire: ese biba bigenze gute, biba bigenze gute iyo umuntu ashidukiye hejuru mu kirere nka kuriya, akongera agahita aryama, akongera agahita amera kuriya, biba bigenze gute? Munsobanurire, mumbwire, kubera ko njyewe ntabwo mbizi, ntabwo mbizi. Ariko ikintu cyo gihari ni kimwe, ni uko Hunter atagomba gupfa. Hunter ntabwo agomba gupfa, byakanga byakunda byakemera byanoga, Hunter ntabwo agomba gupfa, ntabwo agomba gupfa kabisa, ntabwo agomba gupfa habe na gato, habe na gato, habe na gato, habe na gato, kubera ko apfuye ibintu bimwe na bimwe byarangira, ibintu bimwe na bimwe byakangirika, yaba ari.